bumukiranutsi nta kizakunyeganyeza. Amina. Bumukiranutsi nta kizakunyeganyeza. Bumukiranutsi ntabwo Imana izemera kunyeganyezwa. Nubwo wowe witorowe n'ibikunyeganyeza, Imana izatumunyeganyega. Bibiliya iravuga nane muri Zaburi ngo abiringira Uwiteka bameze nk'umusozi wa Siyoni utabasha kunyeganyega, ngo aho guhora uhamye rwose. Abiringira Uwiteka, abakiranutsi, abantu babana n'Imana, abantu bagendana n'Imana bameze nk'umusozi wa Siyoni utanyeganyega, ngo aho guhora uhamye. None ijambo riratubwiye ngo Uwiteka ntazakundira umukiranutsi kwanyeganyezwa. Shalom, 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 shalom. Twabakiriye kuri Rwayitaresho aho muri hose. Shalom, umeze ute? Meze neza nta kibazo. Amen, amen. Turabashuje abantu badukurikiye. Turabakira aho bari hirya no hino bose tubashina kuko badukurikira. Abantu dukurikira ari benshi. Ni benshi cyane. Kwisi yose kandi. Amen. Afrika n'imigabane yose. Abantu badukurikira cyane ko tubibona muri comment baduha, tubonera mu byo banyandikira bambwira, tuba no mu buhamya abantu batanga hano. Rero hano tubagiza inyigisho zitandukanye n'ijambo ry'ubuhanuzi ndetse n'ubuhamya bw'iby'Imana ikorera abantu bize mu ijambo babumvise. Haleluya. Zaburi 3:25. Zaburi 3:25 avuga ngo nari umusore none ndashaje, ariko sine nabona umukiranutsi aretswe cyangwa urubyaro rwe rusabiriza ibyo kurya. Umukiranutsi ntajya areko. Umukiranutsi ntajya areko. Uri umukiranutsi dukurikiye ntabwo uzareko, ntuzatererana. Imana yubaha umukiranutsi kandi Imana irinda umukiranutsi. Zaburi 3:25. Ubu ni Dawidi ngo nari umusore none ndashaje. Ubu ni ubuhamya atanga. Nari umusore ndashaje, ariko sinari nabona umukiranutsi aretswe cyangwa urubyaro rwe rusabiriza ibyo kurya. Uyu murongo urakomeye cyane. Umukiranutsi ntarabona umukiranutsi yaterera ngo yaretswe, nta nubwo arabona urubyaro rwe abana be basabiriza. Umukiranutsi arakomeye. Umukiranutsi Imana imukora ibikomeye. Amen. Umukiranutsi ararindwa. Amen. Umukiranutsi aratabarwa. Umukiranutsi Imana yamurengera. Haleluya. Ngo n'urubyaro rwe ruzasabiriza. Amen. Kandi buriya cyo gikomeye, ubu abantu bamwe babayeho nabi, suko iwabo batari bameze neza. Hari abantu bubaka amazina muri isi bakagira ibintu aho uko wenda batabanye n'Imana batitwaye neza mu isi, ugasanga ibintu byabo bishoje ari bibi. Ugasanga umwana umunsi yakugana ukuntu abayeho no kuntu se yarakomeye ukikanga. Ngo rero umukiranutsi ntabwo abana be bazandavura. Buri umunyabyaha, ibyaha abantu bakora bifata n'abana babo. Ababyeyi ababyeyi bakora bijyana ingaruka ku bana babo. Umukiranutsi byiza abana uryabanyemo n'Imana neza bitera umwana we kutazasabiriza. Amen. Abana b'umukiranutsi ntibazasabiriza. Abana b'umukiranutsi ntibazasoza nabi. Abana b'umukiranutsi ntibazifuza. Umukiranutsi arakomeye. Abana b'umukiranutsi ntabwo bazaba mayibobo. Baje kuba mayibobo byo navugaga. Abana b'umukiranutsi ntabwo baziyahura. Hari abafite hanze biyahuza ibyo byabwenge. Biyahura bakanapfa. Nyakwiyahura bakapfa. Nta mwana w'umukiranutsi uyahura. Nta mwana w'umukiranutsi uziyahura. Ndashima Imana ko nta w'umukiranutsi aziyahura. Ntawe. Haleluya. Umukiranutsi arakomeye asoza neza. Nkwifurije kuwo Imana yita umukiranutsi. Si nkwifurije kuba uwo idini yawe yita umukiranutsi. Amen. Buri dini irabeshya. Idini nibeshya abantu ikabeshya abakiranutsi. Kandi Imana itabita abakiranutsi. Ikintu ngo cyumve neza. Hari ubwo idini ryaba ari kwemera nk'umukiranutsi, ariko Imana itakwemera nk'umukiranutsi. Ndavuga umuntu Imana yita umukiranutsi. Imana yemera ko umukiranutsi. Nkwifurije kuba uwo Imana yemera ko umukiranutsi. Nubu umukiranutsi ntacyo uzaba. Nubu umukiranutsi Imana izakurinda. Nubu umukiranutsi Imana izakurengera. Nubu umukiranutsi Imana izagutunga. Nubu umukiranutsi Imana izagendana n'abana bawe. Amen. Kubwo gukiranuka kwawe Imana izagendana n'abana bawe. Haleluya. Amen. Kubwo gukiranuka kwawe Imana izarinda abana bawe. Kubwo gukiranuka kwawe Imana izatunga abana bawe. Iyo tuvuze abana bawe nabagukomokaho bose ntago bazasabiriza. Ngo ntibazaba mayibobo. Ntibaziyahura.
ariko mana we ibaze kugira abana bawe bakaziyahura ibyo biba byaraturutse mu kudakiranuka kw'ababyeyi uko niko kuri n'umuzi w'ababyeyi ukarondora abana bakazasoza biyahura ariko mu izina rya Yesu abantu bakurikiye Rwahita Show muharanire gukiranuka kugira ngo abazabakomokaho bataziyahura batazasoza nabi batazangirika cyane. Haleluya. Mukore neza mukiranuka mubane n'Imana mu bibi imbuto izakomeze mu bana babo babeho neza bakiranuka babibi imbuto izarondora abana. Haleluya. Izarondora abana. Ikintu gikomeye ni ikintu gikomeye abantu bakuru badukurikiye bajye babyumva. Ibintu bibi ukora kutabana n'Imana kutubaha Imana kwawe siwe bigarukiraho birondora n'abana. Iyo nabyo bajye babimenya. Ibyaha by'ababyeyi birondora abana. Umugayo w'ababyeyi urondora abana. Ujya kubana igituze cy'ababyeyi kirondora abana. Ibintu byo byitondera. Rero tubabifuza ko abakiranutse mubane n'Imana amahoro mwubaka ubuzima bwanyu bwubaha Imana bizagira no kubana abana banyu ntibaziyahura ntibazamayibo ntibazabingegera ntibazaba ibyomanzi ntibazaba abagome ntibazarwanya Imana. Umunsi abantu barwanya Imana ari umuvumo w'ababyeyi hari abantu barwanya Imana uyu munsi barwanya n'iby'Imana uyu munsi batemera iby'Imana uyu munsi ari umuvumo uva ku babyeyi. Ababyeyi mujye mwitwararika. Zaburi 55:23 Zaburi 55:23 avuga ngo ntazakunda umukiranutsi kunyeganyezwa. Iyo ni Imana ngo ntazakundira umukiranutsi kunyeganyezwa. Ibitunyeganyeza ni birahari ariko Imana izatuma umukiranutsi anyeganyezwa. Haleluya. Bumukiranutsi nta kizakunyeganyeza. Amina. Bumukiranutsi nta kizakunyeganyeza. Bumukiranutsi ntabwo Imana izemera kunyeganyezwa. Nubwo wowe witorowe n'ibikunyeganyeza Imana izatuma unyeganyega. Bibiliya avuga nane muri Zaburi ngo abiringira Uwiteka bameze nk'umusozi wa Siyoni utabasha kunyeganyega ngo aho guhora uhamye rwose abiringira Uwiteka abakiranutsi abantu babana n'Imana abantu bagendana n'Imana bameze nk'umusozi wa Siyoni utanyeganyega ngo aho guhora uhamye. None ijambo riratubwiye ngo Uwiteka ntazakundira umukiranutsi kwanyeganyezwa. Haleluya. Imana iguhagararaho imiyaga ikaza igakubita ugasigara uhamye. Haleluya. Ubukene bugakubita ugasigara uhamye. Amen. Abarozi bakanda bagasanga urakomeye. Haleluya. Abacobozi bakanda bagasanga urakomeye. Bigasanga urakomeye. Haleluya. Kuko Imana ituma unyeganyega. Haleluya. Nukiranuka ntuzanyeganyeza nta kintu kizakunyeganyeza. Haleluya. Uzamera nk'uwo musozi wa Siyoni utabasha kunyeganyeza. Imira biraza imivi igatemba igasanga urakomeye kubera gukiranuka. Wubatse ku buye rikomeze kuruta, wubatse ku rutare nta kintu kizakunyeganyeza. Haleluya. Nukiranuka bizakomeza birondora abana. No twatangiriye nukiranuka ukiringira Imana ukabana n'Imana bizafata abana bifata urubya bikurikire za generation nyinshi. Abana bazaba abantu bakomeye ngo Uwiteka ntazakunda umukiranutsi kunyeganyezwa. Zaburi 3:16 ngo ibice umukiranutsi afite biruta ubutunzi bwinshi bw'abanyabyaha. Iby'umukiranutsi ndashaka kuvuga ku mukiranutsi afite ibice by'umukiranutsi biruta byinshi by'abanyabyaha. Exactly. Kuko abanyuzwe abyubahisha Imana yego ariko byinshi by'abanyabyaha icyambere ntibanyurwa kandi bafite byinshi ntibanyurwa. Hano babikoresha barwanya Imana yego. Ibyo ubutunzi bwinshi bw'abanyabyaha bujya mu bapfumu bujya mu buraya bujya mu byaha ntibubaha Imana. Hano basoza babikoresha kurwanya Imana. Ibice umukiranutsi afite biruta ubutunzi bwinshi bw'abanyabyaha. Umukiranutsi arahambaye. Ibyo birarinzwe. Ibyo ni ibinyambo bifite umugisha. Ibyo bifite garanti. Haleluya. Iyo riza 3:16 ngo ibice by'umukiranutsi afite biruta ubutunzi bwinshi bw'abanyabyaha. Zaburi 3:17 ngo amaboko y'abanyabyaha azavunika ariko Uwiteka aramira abakiranutsi. Salomo ngo amaboko y'abanyabyaha azavunika ngo ariko Uwiteka aramira abakiranutsi. Umukiranutsi arakomeye. Icyo bagomba kukimenya umukiranutsi w'umunyabyaha baratandukanye.
ngo amaboko y'umukiranutsi azavunika kandi avunika buri munsi bireba yego aravunika buri munsi ngo ariko Uwiteka azaramira abakiranutsi abakiranutsi bararinzwe baremerwa ibyabo birarinzwe n'abo bararinzwe haleluya Zaburi 3:22 ibyaha bizicisha umunyabyaha abanga umukiranutsi bazacirwaho iteka ibyaha bizicisha umunyabyaha ngo abanga umukiranutsi bazacirwaho iteka amen umukiranutsi ntabwo ajya korwaho umukiranutsi arakomeye ngo abantu banga umukiranutsi bazacirwaho iteka kwanga gusa kwanga umukiranutsi ukamwanga Imana izamukiraho iteka ni Bibiliya ndosoma Zaburi 5:13 kuko Uwiteka azaha umukiranutsi umugisha Uwiteka azamugotesha urukundo rwe nk'ingabo Zaburi 5:13 kuko Uwiteka azaha umukiranutsi umugisha umukiranutsi Imana umugisha ngo Uwiteka azamugotesha urukundo rwe nk'ingabo haleluya nk'ingabo imukingira nk'ingabo Uwiteka akomeye ku mukiranutsi agushyiraho urukundo nk'ingabo kakubaho nk'ingabo haleluya kubera ko uri umukiranutsi bene data badukurikiye kuri rwa Restaration amen haleluya muharanire gukiranuka Imana ibagotesha urukundo rwayo ha protection amen kandi Imana izabaha umugisha Imigani 3:33 ngo umuvumo w'Uwiteka uhora mu rugo rw'umunyabyaha ariko ubuturo bw'umukiranutsi abuha umugisha urugo rw'umukiranutsi Imana imuha umugisha ariko urugo rw'umunyabyaha ngo rugira umuvumo abantu buzuye umuvumo amago y'abantu yuzuye imivumo ni Imigani 3:3 ngo umuvumo w'Uwiteka uhora mu rugo rw'umunyabyaha uhoramo ngo ariko ubuturo bw'umukiranutsi abuha umugisha umukiranutsi n'ubuturo byase n'urugo rwe nabi abaha umugisha niyo mpamvu abana be badasabiriza amen niyo mpamvu abana be batuyaho niyo mpamvu abana be batamayibo batabingegera nuko ubuturo bw'umukiranutsi urugo rw'umukiranutsi Imana yabaha umugisha ngo ariko urugo rw'umunyabyaha ruhoramo umuvumo amen dusabiye abantu batubaha Imana abanyabyaha mugarukire Uwiteka abaha umugisha muve mu muvumo kugira ngo musoze neza n'abana banyu azasoze neza tukwifuje kuba umwe mu bakiranutsi Salomo twifuje abantu badukurikiye kuba bamwe mu bakiranutsi amen isuzume nanjye nisuzume yes haleluya kuri umukiranutsi ese koko cyangwa umunyabyaha cyangwa ndi umunyabyaha ese ntiturugukurira abo tuvukaho umuvumo n'abadukomokaho hari abantu bagendana umuvumo kubera kudakiranuka hari abantu bicwa n'umuvumo kubera kudakiranuka rero umva Imana itubabarire idutabare idukureho umuvumo kubera kudakiranuka Imana itubabarire idukureho umuvumo wo kudakiranuka haranira gukiranuka buri wese aharanira gukiranuka abe uwo Imana ita gukiranuka uwo Imana ita umukiranutsi Zaburi 3:23 twatangire ngo nari umusore ndashaje umva imyaka yose nari umusore ndashaje ariko sinaye nabona umukiranutsi aretswe umukiranutsi Imana imukomera umufyatsi tuzo byose umukiranutsi bw'Imana indurgo rwe imukomeraho igira ute umukiranutsi Imana imukomeyeho amen iyo umukiranutsi Imana iramurinda iramugaburira iramurinda buri iyo mukiranutsi ajya n'abanzi benshi muri quartier hano hatuye umuntu wubaha Imana abafite abanzi ariko Imana iramurinda umukiranutsi abarozi bashaka kumurara hejuru ariko akavyuka ari muzima abacuraguzi bagacuragura akavyuka ari muzima haleluya kuko Uwiteka ngo ntajya areka umukiranutsi turakwifuza kuba umwe mu Imana ita umukiranutsi ntabwo Imana izakurinda izagukomera n'abana bawe ntibazasabiriza ntibazasonza ntibazicwa n'inzara ntibazakogwa n'isoni ntibazabingegera ntibazamayibo ngo ntibaziyaho abantu baziyahura ntabwo biyahura tukwifuje kuba umwe mu Imana yita umukiranutsi umukiranutsi arakomeye muvandimwe umukiranutsi Imana imukomeyeho umukiranutsi Imana yamutunga Imana yamugaburira Imana yamurinda ngo imugotesha urukundo rwayo nk'ingabo amen umwami w'abakiranutsi arinda abakiranutsi umwami w'abakiranutsi arengera abakiranutsi amen tukwifuje kuba umwe mu Imana yita umukiranutsi dukiranuka uyu munsi abana bacu bazabyirukira haleluya dukiranuka uyu munsi tubane n'Imana amahoro tuba abakiranutsi abana bacu bazagubwa neza haleluya Imana barinde kandi bagire neza tukwifurije kuba umukiranutsi ngo nari umusore none ndashaje ariko se nabona umukiranutsi aretswe cyangwa urubyaro rwe rusabiriza ibyo kurya muhabwe umugisha mwumvira ijambo mwisuzume tubifurije kuba abakiranutsi shalom shalom
imana ibamugisha amen.